Reka tubasuhuze kandi tubashimira mwese abadukurikira muri hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye cyane cyane mwe mwumva ururimi rw'ikinyarwanda kuko ari rwo rurimi tuvuga. Ni kwihumure TV. Reka nshimire ababanye natwe mu bihe byatambutse abamaze gukora subscribe ku channel yacu Ihumure TV muhabwa umugisha n'Imana. Hanyuma nawe utarayikora uyikoze kugira ngo bwibuze dusangire byinshi tubagezaho muhabwa umugisha kubwo gutekereza gufatanya natwe. Hanyuma kandi urabona inzogera ku ruhande nayo uyikandeho kugira ngo noneho uje ubonera makuru kugiye cyangwa se ibiganiro kugiye igihe tubikugerezaho. Sibyo gusa rero, niba ukunze ibiganiro tukugezaho ukande like, hanyuma kandi uduhe ibitekerezo nshuti yanjye, duhe ibitekerezo hasi muri comment. Niba ari ijambo ry'Imana wandike amen, cyangwa se niba wagaye uvuga uti ndagaye, niba wishimye uvuga uti ndashimye, biba byiza kandi nanone. Hanyuma kandi niba hari ikibazo wifuza kubaza turagusubiza kugira ngo urusheho gusobanukirwa byinshi kubyo tukugezaho. Hanyuma inkunga ikomeye tugusaba no gusangiza benshi ubutumwa tubagezaho cyangwa se ibiganiro tubagezaho. Akihumure TV tubagezaho ijambo ry'Imana, bakoze Imana batandukanye babwirize ijambo ry'Imana. Akenshi iyo tujya kuri YouTube harugo tuba tugiye mu bintu bitunezeza, entertainment, comedy n'ibindi byose bishobora gutuma twishima twumva turuhutse mutwe cyangwa tugasika, ko none hari umwanya nanone ukeneye kugira ngo ubugingo bwawe bwakire amagambo y'Ihumure. Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye? Bibiliya ivuga iki ku mibereho yanjye? Ese Bibiliya ivuga iki ku buhanuzi ngenda nakira buri munsi? Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye nyuramo cyangwa se mu byo ndimo ndacamo muri iki gihe? Ugenda byibisobanukirwa ugeze ku Ihumure TV. Imana ibahe umugisha rero kandi Imana ibagirire neza, ntimubure gukomeza kubana natwe no gusangira natwe byinshi tubagezaho. Ni karibu noneho kugira ngo tuze gusangira ikiganiro twateguriye uyu munsi. Ijambo ryavuze ngo ejo nzazamuka. Daimon aho ziri ziye nyumve. Shitani nyumva, ufite amatwi uranyumva. Enikutande sakodrewa. Iyo ndwara yawe iranyumva. Nyihaye umunsi w'ejo. Deadline ni ejo. Ejo nzazamuka ni cy'Imana yavuze. Ngewe ntacyo nshoboye, ariko ari cy'Imana yambwiye. Ngo nzita kosibia. Uwo nzasaba imigisha azawuhabwa. Uwo nzasengera de kostikuwa azakira. Imana yambwiye ngo ejo bwiza abantu kuri ubabwire. Mbwirwa n'Imana ko abantu barimo baririmba basambana. Mbwirwa n'Imana ko abantu barimo kunywa inzoga bihishe. Mbwirwa n'Imana ko abantu barimo kunywa itabi bihishe. Mbwirwa n'Imana ko abantu basigaye bajundika ubugoro. Mbwirwa ni titando pesi sandowa. Mbwirwa n'Imana ko abantu basigaye bayisenga bakayivanga n'abapfumu. Mbwirwa n'Imana ko abantu basigaye babibeshyera ngo yavuze itavuze. Imana irambwira ngo ejo saa hakabaho ijoro, habaho guceceka, hakabaho kuvuga, habaho kubiba, hakabaho no gusarura, habaho kubaho, hakabaho no gupfa, habaho guceba, hakabaho no kudaceba, habaho gushanyura, hakabaho no kudashanyura. Eni titando berigidra. Igihe cya refidimu kirarangiye, ndafashijwe. Weni tisando kudre biniwa. Hari igihe cyo gusonza, hari n'igihe cyo kurya wambere umugabo, hari igihe nashonje, ariko habaho igihe cyo kurya, hari igihe cyo kwambara ubusa, hakaba n'igihe cyo kwambara beriya za kotayinima, hari igihe cyo kugenda n'amaguru, ariko hari igihe cyo gutwara imodoka, hari igihe cyo gupfundikanya, ariko hari n'igihe cyo gutanga. Randizi kuta mberi ya drabeni voze kota ini zande kidrewa. Ubundi ho mvuga, hari abantu batatu barimo kuvuga mu ndimi, ni ko Imana ivuganye nanjye. Urashora, urarambagiza, hakarongora abandi, uraterete abandi batanga inkwano, usaba akazi hagakora abandi. Umva nkubwire, uraririmba hagashimwa abandi, urakora hagashimwa abandi. Nta zina rizimugira. Uhora iteka ryose sivi yawe iciyemo akarongo. Uhora ugena inkweto yarahengamye, urambara nuberwa. Nta ukubonera mutaye bwitwa refitimu, kuko inyota ntabwo irashira. Umuntu ashobora kukubona mu nzu nziza, akubona mu ikoti ryiza, akubona muri bubu nziza na baze, akubona ahantu heza haryoshye, ariko utari warashize inyota. Abantu bakuraho akabona urapfuye, ndetse umugabo wakwishakiye akwita sheri na shusho, umugore akakwita sheri na shusho, ariko akaba atakikubaha, ukaba warahindutse ikindi kintu. Nawe uzi neza wahindutse cyo mu rugo. Ni ngombwa neza kuva mu butayu bwitwa refidimu. Ese uranyumva? Ngo uvuge ngo ubutayu ndabuvamo, kandi uvuge ijambo rya kabiri ntago nzabugwamo. Uvuga ngo ntago nzabugwamo. Biya dizango kita, kuko Imana yanyohereje kugira ngo nubwo ahuriye n'ibyago irefidimu, ariko urugendo ruracyakomeza. Icya kabiri bahuriye nacyo irefidimu, kuva igice cya 17 rifate mu mutwe umurongo wa 8 haravuze ngo maze haza Abamaleki barwaniriza Abisiraheli irefidimu. Haca karongo kuko tugiye kuvuga ku Bamaleki n'ahantu hitwa irefidimu n'ibintu byahabaye bigera kuri 2 ndetse n'icya gatatu Imana yakoze. Mose abwira Yosuwa ati, udutoranirize ingabo mugende murwanye Abamaleki, ejo nzahagarara. Mbabwiye ko duterana ejo. Biri yavuze ngo ejo nzahagarara mu mpinga y'umusozi nitwaje inkoni y'Imana. Ho,
ejo tuzahagararaho Imana ikorera twitwaje iki Imana yavuganye natwe twitwaje inkoni y'Imana. Yosua abigenza uko Mose na Aroni na Huri barazamuka bagera mu mpinga y'uwo musozi. Mose yamanika amaboko Abisirayeli bakanesha, yayamanura Abamaleki bakanesha, maze aba maboko ya Mose araruha, bajyana ibuye bararimutega aryicaraho. Aroni na Huri baramira amaboko ye, umwe iruhande rumwe nundi urundi, amaboko ye arakomera ageza ku izuba rirenga. Yosuwa atsindisha Abamaleki n'abantu babo inkota. Amena. Mushobora kwakira ijambo ry'Imana aho uri kuvuga ngo nshimi Imana. Ni ijambo Imana impaye, ni ijambo Imana ihaye umukozi wayo ari wege, ni ijambo Imana ihaye umugaragu wayo ari wege. Nge wumva nta bikabyo bindi nzanye, nge wumva nta kintu nakumarira, nge wumva nta kintu nagufasha, nge wumva ndi umuntu wavutse amezi 9 nkawe, nge wumva navukiye mu gihugu cy'u Rwanda nkawe, cyangwa niba utaranakivukiyemo ariko ndi umunyarwanda. Nshatse kuvuga iki rero? Nshatse kuvuga ngo mbeshejwe ahantu ubuntu bw'Imana n'amavuta Imana yampaye. Bivuze ko ibintu ngiye kuvuga atari ibyanjye, ahubwo ni Imana ibimpaye kugira ngo mbisangize abanyarwanda. Kandi ntabwo uzigera ubona Imana ihagaze iruhande rwawe ngo ikubwire ngo umva nkubwirize. Ni ngombwa kwica umukozi w'Imana yatoranije, kandi ndahancishwe bugufi no kuba umukozi w'Imana muri uyu mugoroba. Nubashye amavuta Imana impaye, nshishwe bugufi no kuvuga izina ry'Uwiteka kuko riteye ubwoba kandi rihindishije umushyitsi. Ndumva mpaye agaciro ijambo Imana impaye, mpaye agaciro umwanya Imana interetsemo kugira ngo ngire abantu mbwira. Kandi sindiho mbivuga kwishyira hejuru, ahubwo nshishwe bugufi impindira umushyitsi munsi y'ukuboko kw'Imana gukomeye. Nasomye ijambo rivuga ngo dukorere Imana tuyitinya, kuko Imana itanegurizwa izuru. Ndi muri iyi studio nshishwe bugufi mu kuboko kw'Imana kugira ngo ugiye kuntega amatwi atumve ijwi rya Pastor Eric gusa, ahubwo yumve Imana igiye kurinyuramo, yumve Imana igiye kukubohora. Nala topea sakudre, nyemerera mwuka wera uzubane nanjye, nyemerera ngabo zo mu ijuru zize zingote, nyemerera mbaraga yazuye Yesu uze unzenguruke, kugira ngo ugiye kuntega amatwi ave mu mwanya umwe ajye mu wundi. Abantu twari kumwe twagiye ahantu gushyingura, narabwiye ngo ngiye ibyo maze iminsi mbona nongeye gukizwa, nongeye kwihana, nongeye gusubira ku rufatiro. Mureke mbabwire, turi mu gihe gikwiye kwihana, turi mu gihe dukwiye kwisubiramo. Kandi umunyarwanda yaravuze ngo ubugabo utisubiraho bubyara ubwa, sinubahutse. Ni umugani ikinyarwanda yabayita imigani migufi. Ibintu maze iminsi mbona Imana ikora, Imana iravuga ibintu igahita ibisohoza, Imana irakora ibintu ako kanya, Imana iravuga ikintu ukagisanga ku irembo, wakivugira yakivugira mu rusengero ukagisanga mu rugo. Dukwiye kwigishwa n'ibyo tubona. Ntabwo Imana igitinda, ntabwo Imana igitinda. Iyo ukoze nabo bivangira ikakubwira ngo ndaje, rwose irakwanika pe. Iyo ukoze neza Imana ikakubwira ngo ndaje, irazi ikagutabara, ikakwanura, ikagushyiraho abandi bari, ikaguha amafaranga ukarya, ikaguha umunezero utigeze ugira umugayo. Rero ndi hano ngiye kwisubiramo nkubwira Imana yera, kuko Imana mvugira irera. Imana ntibangikanywa n'ibyaha mama, ntabwo ibangikanywa n'ibyaha papa. Ntabwo wasambana ngo utegereze umugisha, ntabwo waroga ngo ujye mu bapfumu ngo utegereze umugisha. Ibi mbivuga bamvuga ndiho ndababona baza mu maso yanjye. Ikibazo ntangiye kwerekwa, ariko kandi ntari natangira kubwiriza. Ubu mvuga ndiho ndavuga n'umuntu inda yazengereje akaba yabivanze n'abapfumu, kandi akaba ari bashaka kumumagara ngo musengere banze utiyo miti cyangwa ejo uzayinzane nyite penitasi kotalo barigira. None se urambwira ute ko baguciye sago zinjiye muri hosi gahoro inzozi zipfuye? Urambwira ko ari inyama zaterekerejwe? Urambwira ko umubiri wose wuzuye indasago z'abapfumu? Ukambwira ngo Imana utari watura ukorerwe deliverance ari ikintu wabona? Ndakurahiye kuraho.
uransobanurira ko iri gusomana uheheta urambwira ko abagabo wabamaze n'abagore wabamaze biri gusambana urambwira ko kwikinisha byakwinjiyemo ukambwira ko utegereje umugisha reka da iyi imana mvugirera kandi teye ubwoba niyo mpamvu ndi muri iyi studio mpindi y'umushitsi imbere y'ukuboko kw'imana with the cause titenomedra periazara kotene fobainia niyo mpamvu imana ashaka gukora n'abihuta kandi bakijwe bihanye neza wowe urimo urarwana n'umwuka w'icyaha wabuze kwakira ubura gupfa no gukira uri hagati nk'ururimi kubera umwuka mubi w'ibyaha ubikora wihisha ariko imana irakureba usambana wihisha ariko imana irakureba cyane ko witwikira ijoro ukava ukajya mu ntara ugiye gusambana ugatega imodoka ukajya hanze y'u Rwanda cyangwa indege ugiye gusambana ubikora wihisha ariko ijambo ry'imana banga umunsi umwe nzabishyira ahagaragara mbitwikurire ku karubanda imana yabwiye ngo ejo pastor Eric bwiza abantu kuri ubabwire ngo ejo saa yine uzinjira muri deliverance yo kugira ngo abantu bacike ku migozi y'ibyaha bwirwa n'imana ko abantu barimo baririmba basambana bwirwa n'imana ko abantu bariho babwiriza basambana bwirwa n'imana ko abantu bari kunywa inzoga bihishe bwirwa n'imana ko abantu bari kunywa itabi bihishe bwirwa n'imana ko abantu basigaye bajundika ubugoro bwirwa ni titando pesi sandowa bwirwa n'imana ko abantu basigaye bayisenga bakayivanga n'abapfumu bwirwa n'imana ko abantu basigaye babibeshyera ngo yavuze itavuze imana irambwira ngo ejo saa yine nzinjira muri deliverance yo guca imigozi pita yini santu kudre y'ibyaha ngo kubera ko abantu batinze ku musozi w'ibyaha aha kubera kudasubizwa kubera gutegereza imana ntibayone ngo ibintu byatangiye imana kimwe muri ibyo ni ibyaha icanzanya aha muri studio mu byeyo unyumva icanzanya aha muri studio imana yampishuriye idikoti tanopia sikodre binivolaba imbwira ko impamvu ureba ibintu imana igusezeranya kuko imana yambwiye ngo hari abantu bishuka ngo imana irababwira ngo mwana wanjye nakubonye mwana wanjye nakubonye ngo ukagira ngo ntibona ni impumyi ngo ukagira ngo ibyaha ntibibona imana yambwiye ngo menya neza usobanukirwe ngo mbese ku imana imaze iminsi imbwira ngo yambonye ngo nkubaze ngo ikubonahe ngo ni nkubaze ngo ikubonahe kuko yambwiye ngo si impumyi yambwiye ngo imana si impumyi irareba n'umusambanyi namubona n'umujura abona ahubwo bakwiye kwibaza ngo nkubaze ngo ibaze iki kibazo wowe ku giti cyawe ibaze umutima wawe ubaze ngo ariko uko imana ivuga ngo yambonye ku musozi yambonye mu rusengero yambonye aho ngiye hose yambonye imana irakuzi ibaze ngo inzi mu biki imbona mu biki icyo ugomba kuzana ejo mu gitondo cya mbere ku mwanya wa mbere number one ni ikintu cyitwa icyaha cyakunaniye niba ubeshywa no kubeshya niba ubaswe no kwibuka ko bakoba iby'abandi niba ubaswe n'amahane niba utaganduka niba utera imbuto niba utishyura imisoro niba wiba peya santu kutari drebi foradodo mandara sakota ushobora kuba wihisha abantu wihisha abapolisi wihisha abakubona wihisha abantu ntibazi ibyo ukora ariko idahishwa yambwiye ngo ijisho ryayo rimaze gupfumura mu makorari rimaze gupfumura mu bavugabutumwa rimaze gupfumura mu bashumba rimaze gupfumura ahantu hose riwinita nikota peya sasisi kota nini mande kutayi nigidire ngo umutima wayo uhaze cyane abantu bayinizandowa bakorana umurimo w'imana ibyaha abantu bayisenga ariko basambana bakayisenga ari indaya bakayisenga banywa inzoga ntibazi gusenga uko bigenda kwiyiruza ubusa barabitaye ntibacyuzura umwuka wera birirwa bateranya abandi birirwa babeshya mini ya zandokuta ntibagikiranuka mu rusengero bubahutse abashumba babo bubahutse abavugabutumwa birirwa babasabye babaye igitaramo aho kugira ngo uririre umurimo w'imana wahindutse igitaramo aho kugira ngo abantu b'imana bagane urusengero wabyize igiti wabaye nka radiyo biya ni zandokutedwa wirirwa ukina ikinamico aho utuye ukina ikinamico kuko mu rusengero bigenda muri kuraririmbamo uko bigenda imana yambwiye ngo ubwire ngo nutihana urarimbutse dore ibyaha byitwa uzatugira ku rugi kandi niwe bishaka ukwiriye kubitegeka kugira ngo ubone umugisha umugisha wuzuye imana itongeraho umubabaro ndagira ngo ubwire ngo banza ukiranuke wihane umere neza rawidi ko de postanse kugira ngo imana ikugire neza icya mbere tuzakora ejo ejo ni special day ubyandika ahantu ndi kuri iyi radiyo ndakarabye
ndakarabye. Nta wagutandukanya n'umupagani, nta wagutandukanya n'indaya, nta wagutandukanya. Abantu basigaye batinya kuza mu rusengero kubera wowe. Ndakubwiza ukuri ko nta mugisha uretse n'umugisha nta juru, ariko haracyariho ibyiringiro yuko wakongera ukihana, ukongera ugakizwa. Ijambo ryarambwiye ngo urabikora nka kwihorera. Zaburiya 50 urabikora nka kwihorera, ukibwira ko mpanwe nawe rwose, ariko umunsi umwe nzabishyira ahagaragara kandi nzagutungura. Nasomye ijambo 28 migani ya jambo rivuga ngo uwishe ibicumuro bye, uwishe ibyaha bye, ntabwo azagubwa neza, ariko ubyatura akabireka azababarirwa, ngo ari kubigumana azavunagurika atunguwe. Yohana aravuga ngo uwiyita umukiranutsi aba yise Imana inyabinyoma. Rero kumenyesha ngo ejo ikintu cya mbere kuye kuzana ni umugozi wa mbere witwa icyaha cyakunaniye. Uri we wese nkubwije ukuri ndakarabye, kandi urabizi neza ko umutima wawe ubwire wowe partikire ku giti cyawe, umutima urabizi kukubwira ngo ibyo ukora urabeshya, uraririmba ari kubeshya, ibyo uvuga si byo ukora. Ni kidre distance tutu obeli ya vori ya godre de zalaba. Ngo nkuko Danieli yaririye umuryango we akaririye igihugu cye, yambwiye ngo buri muntu wese azazamukana umuryango we. Hari ibintu byababase, hari ibintu ubona nabi bitakiva mu muryango wanyu, hari ibintu ubona byazengurutse umuryango wawe, kandi reka ngo ubwiye umuryango wawe umeze nabi. Umuryango nyarwanda uba wangiritse, umuryango w'umuntu iyo umeze nabi, iyo utishimye mu muryango, umuryango nyarwanda uba wangiritse. Reka ngo ubwire zamukana uwo mwuka kugira ngo tuwuce, hanyuma niturangiza tuwukubite hasi, hanyuma duhamagara umwuka w'iterambere, duhamagara umwuka w'ububasha n'ubushobozi, duhamagara umwuka wo kwakira. Mbese nkubaze iwanyu niba atarenga, bamwe iyo bageze ku rwego rwiza barafungwa, bandi bagapfa bageze ku rwego rwiza. Hari amafaranga mutarenza iwanyu, hari amashuri mutarenza, hari ingo mudabia dostance, nta mariage haba. Uwo mwuka wuzamukana turiri muryango wawe. Icya gatatu tugiye gukura muri iri jambo dusomye, ijambo riravuze ngo nuko bagera ahantu hitwa Irefidimu. Kuki bibiri havuze neza? Ndagira ngo mpagire ngere ku musozo usenge, kuko uyu mugoroba nuba mfite imbaraga Imana yampaye. La toze pia kodre, uyu mugoroba Imana impaye imbaraga de kosiata, ndumva mfite amavuta adasanzwe. Cya gatatu ndaje tugikure muri iri jambo tuzakoresha Imana yampaye kuvuga ngo bagera ahantu hitwa Irefidimu. Bageze ahantu hitwa Irefidimu ngo baterwa n'abamareki. Ubu bwari ubutayu bubiri buteganye kugira ngo bagere mu butayu bwitwa Refidimu. Bari bavuye mu butayu bwitwa Zini. Aha ndiho ndavuga urugendo rw'Abisirayeli bava muri Egiputa bajya mu gihugu cy'amasezerano. Nk'uko nawe nkuvuga nyumva neza, aho wicaye uri mu rugendo rugana amasezerano, wavuye mu byaha ariko nturabivamo neza. Icya mbere twakivuyeho, ufite urugendo rugana mu ijuru, ufite urugendo rugana mu masezerano, ufite urugendo rugana mu gukiranuka, urimo uragenda. Ubutayu bwa mbere bwararangiye, none ugeze mu butayu bwa kabiri. Ubutayu bwari batangiye bwa mbere babwita Zini, bwari ubutayu bubi, bwari ubutayu babasha, ariko ntibabutinzemo cyane. Hasi nshaka no kuhatinda. Ubutayu bwa mbere bwawe bwararangiye, bwa bundi wagomba gupfiramo bwararangiye. Imana yakwiyerekeyemo, Imana izamura ibendera ryo kunesha, Imana igira ibintu irema. Ubutayu bwa Zini wabonye Imana, cyagiye ku iseta wabonye Imana, ubwo ni ubutayu bwa Zini. Cyagiye waburaye wabonye Imana, ubwo ni ubutayu bwa Zini. Igihe baguhaga iminsi warayirenze, ubwo ni ubutayu bwitwa Zini. Umaze kwambuka inyanja itukura, umaze kuva mu bishyaha, wariye uburozi ntiwapfa, ubwo ni ubutayu bwitwa Zini. Bavuga ngo urayombye urasazere gusenga, ubwo ni ubutayu bwitwa Zini. Wahavugiwe amagambo ari kurangura buta ambuka. Uyu munsi ndashaka ubwire ngo ugeze mu butayu bwitwa Irefidimu. Ugeze mu butayu bwitwa Irefidimu. Ni ubutayu bubi, nyumva. Bageze mu butayu bwitwa Irefidimu, bazi ko ubutayu bwa mbere baburangije, bahurira n'ibintu bibiri nshaka kuvuga ku buzima bwawe tuzakoresha hanyuma. Bageze mu butayu bwitwa Irefidimu bahurira n'ibintu bibiri. Ijambo rya mbere,
ngo bahahurira no kubura amazi yo kunywa. Buriya mu buzima uzasenga Imana ikumara inyota. Umuntu wabuze inyota wamugize inyota, umuntu waguye umwuma mu mwuka, umuntu waguye umwuma hagenda, umuntu waguye umwuma mu kazi, umuntu utashakiraho amahoro, uyu muntu aragatsindwa n'Uwiteka. Uyu muntu nta byiza kuko abarwaye umwera mu mwuka, abarwaye umwera mu mutima, ahorana amaganya. Ikizakubwira ngo wageze mu butayu bwa Refidimu, uhorana amaganya, amaganya akakurenga, ukakirwa n'agahinda. Agahinda kagutereka ku meza yitwa ntimba, ntimba kagutereka ku meza yitwa amaganya, maganya kagutereka ku meza yitwa bwihebe, bwihebe agahamagara sekuru witwa kwiyahura, kwiyahura agahamagara nyirakuruza witwa ntacyo nzigezaho, ntacyo nzigeza agahamagara mwene wabo witwa urapfuye, upfuye uri imbwa. Bose bagakoranira ku meza baguteretsemo hagati. Ni ubutayu bwitwa Refidimu. Tayari wamaze kugwa umwuma, ni ngombwa ko uhita watura ijambo ryitwa kwivovota. Bageze mu butayu bwitwa Refidimu ngo barivovota, bivovotera Mose. Kandi ubutayu bwa Refidimu bubera bubi, bukwibagiza ubwazini aho Imana yagaragaye. Iyo ugeze mu butayu bwa Refidimu, ibyo Imana yakoze byose urabyibagirwa. Ikintu cya mbere ubutayu bukora bwa Refidimu, bukwibagiza ibyo Imana yakoze mu butayu bwa zindi watambutsemo. Wowe unyumva unteze amatwi, Imana ikunyoherejeho hirya y'ibyaha, hirya byo tuzihana ejo. Hari undi mwuka waguteye witwa kwibagirwa ibyo Imana yakoze. Uri muri vovotere Refidimu, ariko Imana ntabwo yagutaye, iracyari kumwe nawe. Ubuze amazi yo kunywa, nyamara urugendo ruracyakomeza. Yego wabonye Imana, ariko urugendo ruracyakomeza. Ariko aho ugeze mu butayu bwa Refidimu, aho amazi yose yakamye, umva utugezi twarakamye, impano zaragiye, ifaranga ryarakamye, kugeza ubu usigaye wese koroka mu nzu y'Imana. Wabuze amajyo, wabuze uko ubigenza, wirirwa usabiriza, wirirwa wese koroka mu nzu y'Imana. Ariko kandi ni ubutayu bwagukaranze, ariko sinabigushyigikiramo. Ni byiza guhanga amaso kumanika kuvana mu butayu bwa Refidimu. Paul yaravuze ngo kubw'izo mpamvu ngo ibyari indamu yanjye ngeze no mu butayu bwarankaranze, ariko ngo ibyari indamu yanjye bihindura igihombo kuko utunze butagira akagero bwitwa Kristo. Aravuga ngo bituma nsiga ibiri inyuma ngasatira ibiri imbere. Reka nkubwire, siga ibyo biri inyuma usatira ibiri imbere. Refidimu icyo nakubwira cyo, ntabwo uzayigwamo, ntabwo uzayipfiramo. Imana inyohereje ku buzima bwawe ngo nkubwire ngo iyo Refidimu urayitambukamo kubera ibintu bitatu. Icya mbere, urabanza uca umugozi w'icyaha. Icya kabiri, urabanza uzane amazina y'umuryango wa, ubanza uwuzane imbere y'Uwiteka, tumurikire Imana ibintu byose bitavamo, tubwire Imana ngo bivanemo. Mu yandi magambo, imitongero bayitongereye, uravamo mu izina rya Yesu, hanyuma umuryango wawe nawe urabohokeyemo. Icya gatatu, ni we ku giti cyawe, ku butayu bwitwa Refidimu. Umva, ni ubutayu abantu baguseka, ni ubutayu usigara wenyine, ni ubutayu urepfo na ruguru. Kandi uretse no kubura amazi, nta cyatsi kihamera. Ntiwahinga ngo weze, ntiwashora ngo wunguke. Urashora urarambagiza hakarongora abandi, uratereta abandi batanga inkwano, usaba akazi hagakora abandi. Umva nkubwire, uraririmba hagashimwa abandi, urakora hagashimwa abandi, nta zina rizima ugira. Uhora iteka ryose sivi yawe iciyemo akarongo, uhora ugenda inkweto yarahengamye, urambara ntuberwa. Ntawe ukubonera mu butayu bwitwa Refidimu, kuko inyota ntabwo irashira. Umuntu ashobora kukubona mu nzu nziza, akubona mu ikoti ryiza, akubona muri bubu nziza na baze, akubona ahantu heza haryoshye, ariko utari warashize inyota. Abantu bakuraga akabona urapfuye, ndetse umugabo wakwishakiye akwita sheri na shusho, umugore akakwita sheri na shusho, ariko akaba atakikubaha, ukaba warahindutse ikindi kintu. Nawe uzi neza wahindutse cyo mu rugo. Ni ngombwa neza kuva mu butayu bwitwa Refidimu. Ese uranyumva ngo uvuge ngo ubutayu ndabuvamo, kandi uvuge ijambo rya kabiri uvuge ngo ntago nzabuvamo, ntago nzabugwamo, sorry, vuga ngo ntago nzabugwamo. Pia dizando kita, kuko Imana yanyohereje kugira ngo nubwo ahuriye n'ibyago Refidimu, ariko urugendo ruracyakomeza. Icya kabiri bahuriye nacyo Refidimu ngo ni ubwoko bw'Abamaleki, ni abanzi bitwa Abamaleki, bo bari abagome. Umva nkubwire ibintu bitatu bakoreye Abisiraheli. Ijambo rya mbere ngo baheraga ku banyantege nke, bagahera inyuma, ntago baheraga imbere, ngo baheraga inyuma, ngo bakabanza bakica abana bananiwe, ngo bakica bagatema ibiti by'inka zabo, ngo bakica n'abakecuru. Nyumva,
bivuze iki mu buryo bw'umwuka umwami areki yageze iwawe arabanza akica ubutunzi bwawe arabanza akica ekonomi yawe izi ni inka zigereranywa naha ni indogobe zigereranywa n'amafarashi naha bikaba ngo bakabanza bagaca ibitsi bivuze ngo ubutunzi ekonomi ubutunzi bwawe amafaranga yawe akazi kawe urugo rwawe wakuraga income za abamareki iyo bahageze barabanza bagaca ibitsi by'umutungo wawe mbese bigenda gute umwamareki w'inda iyo yahageze mbese uracyarya nk'uko waryaga kuwahindutse igitutsi kubera ko umwamareki yahageze mbese nkubaze urakinjiza nk'uko winjizaga ku mwamareki yakwinjiranye mbese nkubaze utugezi twakwinjirizaga uyu munsi nitwakamye umwamareki ntiyahageze ndashaka nkubaze mbese code pe ya santo kudre wagiraga ibyiringiro ugakomeza abandi umwamareki ntiyahageze uyu munsi ukaba usigaye uri maganya uri mahane uri kwanduranya uri ndapfuye uri sinzi uko nzamera icyo imana inyoherereje aha namubwire ngo iyo ndwara uwo mwamareki uhagaze mu ndwara ahagarara mu mubiri ejo bundi waripimishije babwira ko umutima wawe utera nabi uwo ni umwamareki kandi mu by'ukuri wari uzi kuri muzima usigaye urwaye umutwe udakira uwo ni umwamareki iyo yaje atema ibitsi mbese ni ibihe bitsi byatemwe ku buzima bwawe icya kabiri ngo arabanza agatema abasaza akabicira inyuma ahereye inyuma ntawe ukikugira inama mu buryo bw'umwuka bisobanuye ngo umusaza ni umuntu utanga inama ntawe ukikugira inama abantu bose bakuvuyeho byawe byose ni nayo wahindutse ibyo mbega nta kintu kizima ariko icyo imana inzaniye ni ukubwira ngo ntabwo kiguhire irefidimu amateka yawe arahindutse bageze irefidimu nyumva abantu tuvugana muri uyu mugoroba hari abantu bari refidimu utagitunga n'igiceri ibintu byararangiye ngo barivovota babwira Mose batari ko we ni Imana yanyumuje kudutsinda aha abamereki ngo baraza barabarwanya barabagota none bamaze kwica abana n'abasaza ngo barabagota Mose afata ijambo nk'iryo Imana yampaye muri uyu mugoroba ngo afata ijambo abwira Yosuwa wari uyoboye urugamba ari umukuru w'abasirikare aramubwira ngo ntoranyiriza abagabo ndatanga umugabo muri iyi studio hari bake bari mu byumve turazamuka nejo kurwanya abamareki bari ku buzima bwawe imana Mose abwira Yosuwa arabwira ngo ntoranyiriza abantu si ngombwa bose hari abari mu byumve bakabiseka hari ababyumva bakabitaho hari ababyumva bakabisuzugura hari abagira ubute shitani ari mu bubi ariko ari mu byumve abari mu byumve bagutega amatwi bantoranirize ejo mu gitondo benitanso kudrewa bazaca iburyo bajye kurwanya abamareki nanjye nzazamuka ibumoso njye ku musozi hariya hejuru ngo kandi sinzagenderaho nzagenda nitwaje inkoni y'imana inkoni y'imana muri bibiliya isobanura ibintu byinshi twagereranya n'ibintu byinshi inkoni y'imana isobanura ubutwari inkoni y'imana imwe na imwe isobanura iby'imana yakoze inkoni y'imana isobanura amasezerano inkoni y'imana igasobanura ubushobozi inkoni y'imana igasobanura ijambo ryayo inkoni y'imana igasobanura ibimenyetso n'ibitangaza ibi byose ngo bikubiye mu nkoni y'imana ngo avuga ngo nzazamukana inkoni y'imana mwe muzajya kurwana ariko njye wavuganye n'imana ntago nzajya kurwana imana yamagaye niyumvira nzajya kuyibaza ngo kandi nitanavuga nzazamukana inkoni yavuzeho nzazamukana icy'imana yampaye pitayizi godrebini kode sansowa umva icy'imana yambwiye cya gatatu tuzakora ejo rero ni ukugira ngo deze kotayini imari giridirede bifora ahantu utinze waburiye igisubizo waburiye ubushobozi ni ngombwa kugira umuntu ukuzamukana imbere y'imana agufata amaboko akajya guhagarara imbere y'imana akazamukana umuryango wawe akazamukana iyo migozi yakuboshye y'ibyaha agahagarara n'inkoni y'imana menitandokita agahagarara n'ibihamya agahagarara n'ubushobozi agahagarara n'ubutwari agahagarara n'ibimenyetso agahagarara n'icy'imana yavuze agahagarara n'ijambo akanitandosikita akarizando wirigita akibutsa ko imana yamuvuzeho nubwo ameze nabi hari refidimu ariko imana yamuvuzeho ni ngombwa ko aboneka Mose dini kosandodra munyumve neza ntabwo njye kwigereranya nka Mose ariko ejo nzazamukana ibihamya njyewe nabonye hanyuma nawe uzaba wicaye aho hepfo uvuga umwamareki wawe binitandosikudre ninitandezeboria hanyuma uhure n'umuntu w'umugisha liwidi mini godrefo ni ngombwa neza ko ugira umuvuganizi
ene posta isi andafashijwe ni ngombwa neza kwejo uzava mu rusengero bibiri ivuze ngo no munsi wejo uhura n'umwunganizi uhura n'umuvuganizi uhura n'ijambo ryiza akuvuganira mu kazi hahandi wa depoje ni ngombwa ko ya migozi cika biya nitandekita kugira ngo zemere grande format hini zikutainia aho warunaniriwe imbaraga z'Imana zikora we ni gosti tedeba ndagira ngo uvuge ijambo rya mbere rya ture ni we ni wowe refidimi mereye nabi vuga ngo refidimu we nabwo uzanyica ejo niho ruzingiye ijambo rya kabiri vuga ngo refidimu we eno piko tesawa ejo umunsi wejo nzahura dikiteze merigidrewa n'umuvuganizi imbere y'Imana iyo refidimu wicaranyaho wiyitinya yibwiza ukuri kuko dizakotanya umubwiriza aravuze ngo igihe kigira igihe cyacu ngo habaho amanywa hakabaho ijoro habaho guceceka hakabaho kuvuga habaho kubiba hakabaho no gusarura habaho kubaho hakabaho no gupfa habaho guceba hakabaho no kudaceba habaho gushanyura no kudashanyura enititando bergita igihe cya refidimu kirarangiye ndafashijwe ama pastor ndafashijwe when it is sound of kudrebiniwa hari gihe cyo gusonza hari ni gihe cyo kurya wa mbere umugabo hari gihe nashonje ariko abaho igihe cyo kurya hari gihe cyo kwambara busa akaba ni gihe cyo kwambara beria za kotainima hari gihe cyo kugenda n'amaguru ariko hari gihe cyo kwitwaya imodoka hari gihe cyo gupfundikanya ariko hari gihe cyo gutanga randizi kuta beria drabeni voze kota ini sande kidrewa ubundi ho mvuga hari abantu batatu barimo kuvuga mu ndimi niko Imana ivuganye nange bari bapfuye La sandopia ari kumuka rabafashe bavuze mu ndimi ye riti ko sandobe ni widi kosti kidrebiniwa ndi wo mvuga imana imishuri y'umuntu uri kami mini ya tode kidrewa uri muri birabice by'ikami mi ya dizigodrebini kotenya ngo afite ubushake n'ubushobozi ngo afite icyifuzo cyo kuba yamenye ijambo ry'imana rangiri trede picotes ya nomanda la trainia imana ivuganye nanye guhaye kumenya ijambo ry'imana litike do bia drobene santutu mini wizi kidreni mire fotra wo nyumvira kimisagara urwaje umwana raini mando kitere bergidredeba iyo refidimu nabwo izakudebeni ya fotara nabwo izaguheramo mini wizikuta nabwo uzayigwamo mvuganye n'Imana ihoraho iyo refidimu yibwire ushize amanga yibwire ngo umunsi wejo ugiye kudizando by gidre bevora ugiye kuzingwa nk'urupapuro nzakwibagirwa ndafashijwe niwiti kostainia imana ivuganye nanjye ko igiye gukenyuruza abami ikagucenyeza niko yabwiye kuro Yesaya 45 iramubwira ngo yewe kuro we uwo nimikishije amavuta yarageze ahantu ha mugozi yarageze ahantu bikomeye irabwira ngo umva uwo nimikishije amavuta nyumva wowe uri efidimu umva ko imana ikubwiye ni wowe imana yatoranyije wowe utarapfuye cyagihe wowe imana ifitiye byinshi wowe ntago uzapfa ikugiye imbere ahataringaniye iraharinganije imena guhinzugi z'ibyuma kandi kenyurusha abami dore iragucenyeje mvuga ngo refidimu we refidimu yo kwambara ubusa refidimu yo gukena refidimu yo guhomba refidimu yo kwa decoteze bangor dry gede fortra yo wamburwa warakoze niwishurwa ni nyatsi muryango nakubwiye ibintu bitatu aba abeya tota abamare kibaza kurekura abafashe muri uwo mutwe ngo ukunde usare abazenguruka urugo rwawe abatuma wenda gusara ejo nzarirwa ndambuye ibiganza imana izamfasha n'umwanya wo gusenga n'ukurwanya bamareki bafasha ubuzima bw'abantu ejo n'ukurwanya bamareki amateka agahinduka ejo ni bisanzwe ni special day ni special day ni special day ni special day